Hello guys, muraho neza inshuti zacu, muraho. Uyu ni Boneri kuri Boneri and Lahab family. Nejejwe no kongera kuganira namwe. Hari ikintu kimwe nshaka kuganira uyu munsi wa none. Hari abakobwa bajya bakomplaininga ati duhura n'umusore tukamwishimira tukamwereka ibimenyetso byose ko twamukunze, ariko akaba ameze nk'impumyi. Noneho kuko abakobwa batajya bavuga iyo bakunze, bakavugisha ibimenyetso, biba bisaba ko wowe musore ubasha kudetectinga, ukamenya ibyo bimenyetso, ukamenya yuko nimba nawe urikiri single searching, ukeneye guhura n'uwo muntu, ukamenya yuko uwo muntu utwo tuntu ari kukwereka, utwo tuntu ari kugukorera ari ibimenyetso bikubwira yuko yagukunze. Tugiye kuvuga bimwe mu bimenyetso byerekana yuko umukobwa yakunze umuhungu. Turavuga 2 cyangwa 3, nitwiyongeza kamwe tugire 4. Mbese ni byinshi, ariko tugiye kuvuga bimwe by'ingenzi. Ikintu cya mbere, agucunga utamureba, akakwitegereza. Arakwitegereza ku buryo hahandi iyo ugize gutyo ugahindukira wenda ukamureba, uba usanga guhanze amaso, agahita agira isoni, akabura aho areba, akabura aho kwirwa, akunama, akabura icyo atora, akabura n'icyo areka, akamwenyura, amasoni akamwica. Iyo ni sinye y'urukundo ku bakobwa. Iyo ni sinye y'uko yatangiye gufungura umutima wiwe, yatangiye gufungura umutima we awerekeza iwawe. Ahora kwitegereza, yaba bishaka cyangwa atabishaka, ashiduka ari gukora ibintu uri gukora. Tuvuge n'urugero, nimba wifashe nka gutya, ashiduka nawe yifashe gutyo. Noneho wari wabona ko akunda umuntu yayura, noneho mwahuza amaso nawe ugahita wayura, nawe niko bigenda. Involontairement ashiduka ari gukora utuntu wakoze. Nimba uri nko kwishima nk'aha ngaha, wahindukira ukabona nawe ari kuhishima, kumbe ntago abizi yuko yabikoze, ariko kuko yagukunze, kuko yaguhojejeho amaso, ashiduka ari gukora ibintu nawe uri gukora. Iyo ni sinye ya mbere rero, kuba mwahuza amaso, akamwenyura, akabura icyo atora, akabura icyo areka, ni sinye ikwereka yuko yagukunze, ari kukwitaho, ari kukwitegereza cyane. Sinye ya kabiri utazigera wirengagiza nuramuka uyibonye ku mukobwa, ni sinye yuko ahora ashakisha uburyo yaba ahantu uri. Ati gute? Umukobwa ashobora kuba atazi ibintu by'imipira, ariko kuko ashaka kukwiyegereza, ashaka guhora kureba, ashaka guhora kumva, ujya kumva wavuze ati uyu munsi nanjye ndajya kureba umupira, nawe urajyayo. Wamubwira ko urajyayo, akavuga ati nanjye ndajyayo. Mbese ibintu atarasanzwe akora, ibintu atarasanzwe ajyamo, kuko yabonye umusore ubijyamo, ariko kandi akaba yamukunze, ashiduka nawe ari kubijyamo. Tuvuge nimba wenda ukunda kujya muri veye gusenga nimugoroba, ashiduka nawe ari kuza guhasengera aho hantu, kubera ko yahabonye umuntu, atari uko yari asanzwe abikora, ahubwo ari uko ashaka kuba ahuri, ashaka kugumana nawe, ashaka kuba mu byo urimo nyine, nawe ngo ukomeze unamureba. Ariko iyo ni sinye yuko yatangiye kujya mu rukundo. Uwo mukobwa aba ashaka kukwiyegereza cyane, aba ashaka kukumva. Noneho rero ikindi karundura, atangira kugufuhira. Urabizi yuko uyu munsi wa none waganiraga n'abandi bakobwa, akaba ari ntacyo bitwaye, mugaseka, mukaganira bisanzwe. Noneho iyo abonye muri kuganira, niyo mwambarana umunota umwe n'uwo mukobwa, ujya kumva ari kubikubwiraho ati atabandi bana, ati njye nabonye uriya mukobwa kwikururaho, njye nabonye akunda kureba, ubanza ashaka yuko mukundana, ati se buriya. Donc atangira kukubwira
asa nk'ugufuhira. Tubundi bari abakobwa bamuvugana iki? Tubundi abakobwa batanihesha icyubahiro, batanambara neza. None se nyine ugasanga ari gukora ibikorwa bikwereka yuko ari gufuha. Ntimukundana, ntimurabyemeranyaho, ariko agatangira gukora ibikorwa nk'aho mukundana, akagufuhira pe, ukabona byanamubabaje. Yego, ukabona byamubabaje, ukabona ari kugufuhira. Ni sinye ikwereka yuko ari kugukunda, yatangiye gukingura umutima wiwe. Rero ba maso we musore, nuhura n'umuntu nk'uwo nguwo utangiye kugufuhira, utangiye gukenera kuba aho uri, utangiye kujya akureba cyane, wamuhungahuza amaso akamwenyura, ni sinye nziza ikwereka yuko yatangiye kugukunda. Ikindi ubanza uyu munsi mvuze byinshi. Ikindi, atangira kuvuga mu bandi, akakuvuga yaba bishaka cyangwa atabishaka, ukajya kumva arakuvuze. We ushobora kutazabimenya, ariko bagenzi bawe bazakubwira ati akana kasi yakuvuga cyane, tubanza harimo akantu. Ntuzabyirengagize. Buriya umuntu ugukunda aratangira akakuvuga mu bandi udahari, kugira ngo arebe koko ibyo atekereza kuri wowe, arebe ko nawe ari byo bagutekerezaho. Nimba atekereza kuri smart, nimba atekereza ko uri imfura, nimba atekereza yuko uri umunyabwenge, nimba atekereza ko uzi gushaka amafaranga, atangira guterura ikiganiro akerekeza ku bandi, kugira ngo bamuhe ibitekerezo, bumve koko nimba uko agutekereza ari nako abandi bagutekereza. Iyo nayo ni sinye yerekana yuko uwo muntu yatangiye kugwa mu rukundo cyane rwose. Ni sinye ibyerekana yuko yatangiye kugwa mu rukundo. Ikindi ari nacyo nsorezaho, ari nacyo karundura, uzajya kubona ubone mu biganiro muganira atangiye kugusumbisha bagenzi bawe, ukumva ari kugutakagiza. Iyo ni sinye karundura, kumva aravuga ati ngiye mba mbona uri umunyabwenge, ngiye mba mbona witonda, mba mbona ukunda Imana, wenda unakina umukino runaka, ngiye mba mbona uzi no gukina, ngiye nyoberwa impamvu batakuzamura, mba mbona uri umuhanga. Nyine aragutakagiza, akagusumbisha bagenzi bawe, bikakurenga, ukavuga ati kuzi Imana yanjye. Nyine nawe ukajya wibona, ukibona nk'umuntu udasanzwe, kubera ko atangira kugutakagiza. Ako avuze kose ugasanga yakanose, yakitayeho. Ikintu kikubayeho icyo ari cyo cyose ugasanga nyine yakinose. Utwenda wari wambaye, ejo bundi wari wambaye neza, ugasanga ari komantinga ku bintu byawe every day. Buri movement wakoze, buri jambo wavuze, byose akaba yabikipinze in mind. Uwo muntu aba agukunda. Ntuzamwiteshe nimba uri single. Ibyo ndabikubwiye ko ni ukuri, abagukunda. Ubusanga iyo muganira hari amasinye menshi, nakavuze byinshi ariko iminota yagiye. Ariko nuhura n'umukobwa muganira ukabona ari kukwikubitisha udushyi twa buri kanya, ari kunyeganyeza nyine kugira ngo umwite. Nimba muri kumwe n'abandi ukabona yakurutishije bagenzi bawe, ukabona igitekerezo cyawe ari kugishyigikira kurusha ibindi, nubwo kitaba ari inyamibwa, ariko ukabona bigishyigikiye kurusha ibindi. Ukabona nyine ibintu byawe byose ari kubyitaho, utwo wavuze ejo ari kutwibuka, akaguhamagara kenshi, mbese akifuza kuba aho uri. Ntajya akora gym, ariko muri iyo minsi ari kuyizamo. Ntajya ajya mu kureba umupira, ariko muri iyo minsi ari kuhaza. Mbese uwo muntu aba yaguye mu rukundo. Ni ukuri. Nakababwiye byinshi, ariko murakoze. Hasi muri comment murambwira ibindi, ndabategereje muri comment. Abatarakora subscribe, mukore subscribe hano hasi, n'ubundi mukande ku kazogera, kugira ngo ikiganiro nzongera kwa uploadinga ntikizabacike. Murakoze, umunsi mwiza, n'abagiye kuryama ijoro ryiza. Ndabizi mudukurikira muri ahantu henshi hatandukanye. Ni Bonheur kuri Bonheur and Rahab family.